Alleluia. Alleluia. Ikaba dushimo sebe nimwe kugira ngo dutange umwanya amasaha yacu yagiye. Katuririmbane. Oh,
buturo nahandi hari ubuturo ni muri Yesu ikindi nuko uhageze ahabonera yo ibisubizo byiwe kandi ikindi nuko uhageze nasubira yo gucyo uhageze wese ahabonera yo ibisubizo kandi rimwe ikindi nuko Thank you.
Abanya murenge twarakijijwe nta munsi kuva ni gake ndabona umuntu aza imbere akatura ntabwo ngira ntabibona bigatuma bimpa kwibaza namba by'ukuri twese twarakijijwe twaramenye imana niki gituma abantu barenga ijana bashobora kwicara hamwe namba twaramenye ikiganza cy'imana ariko nitubona ibitangaza bikoreka mu buzima bwacu kwintumwa za Yesu zari 12 gusa kuko zari zitahura gukomera kw'Imana bari mu hamwe bahujije umutima n'inama ariko basenga Imana ibarungikira umwuka uva kuri yo umari bitangaza bikoreka muri bo ko dusenga cyane dusenga kenshi ariko imitima yacu tutegera imana ngo z'ukuri ibitangaza bikoreke muri twebwe nuko tutumva cyane nuko tudatahura ibivugwa nuko tudatahura ibiba mu ndirimbo ese igihe tugiye kuririmba ko tuzatwinginga abantu ngo turirimbe abantu bakatureba nkaho bisaba ko turinda kubanezeza kugira turirimba ntabwo twebwe dunezeza abantu twebwe natwe turi hano ku giti cyacu nawe nkaho uri hano ku giti cyacu twese turirimbira Imana yo mwisho nitwe niyo nico twaje gukora twese bisigura kuririmba kwawe ni ku nyungu zawe kuko umugisha umunezero wishimira Imana ni wa mugisha kugarukaho Imana ikakugirira neza tukwiye kubyibazaho cyane tugatekereza ubwiza n'ubumana ikuyeho Yongera kubumbura cha gitabo Yaje gushaku wasimiye Uwo ni jewe wamubanje Yaje gushaku wasimiye Uwo
jewe wamuamze kwizandiko zindega sarinishi baburoni yose yamenye izina ryanje ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yanguye gukubanza ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yanguye gukubanza ayingwa ariko nyuma gufa kwe amaraso ye yavuye ho amaraso ya Yesu we amaraso yamenetse yavuye ho yavuye ho urubanza Ai cu conții, eu cu
ai arambo ho yewe arambo ho ai ai ndari baba kukoe na baba amaraso Amasegonda atanu yo gutegera ibyo Imana yagukoreye uziyumvire nawe umutima wawe uziyumvire ibyo waciyemo wiyumvire ibyo Imana yagukoreye wiyumvire ibyo Imana yakunyujijemo zose ariko irakurinda igumira kurindira mu mababa yawe igumira kurindira mu biganza byawe ibyo nibyo tuvuga namba by'ukuri waramubonye namba by'ukuri warabonye Imana yawe uyu niwo mwanya kumushima uyu ni wo mwanya kumushima aya wongeye gucakazu tugushime tuguhi Wonge utazi humure tugushime tuguhimbaze wonge yeguca kanzu tugushime tuguhimbaze ngudu tera ngibiti kumigezi ngo tweri buto wonge yu tazi humure tugushime tuguhimbaze wonge gucha kazu tugushime
maze wongeye wongeye kutakazu tuguwe tugushime tuguhimbaze udutera Man,
ukunde kugira neza kw'Imana nambu bizi nabyo bivuge cyane manu ni bwiza yakomeje kutubera Imana kugira ngo tukazarimbuke. Yakomeje kuturinda kugira ngo tukazarimbuke. Uko gusa niko tugiye kuvuga, ugira ubinezererwa mu mutima wawe, ubivuge cyane, ubivuge cyane. Uvuge nguwo bishe bakamubamba, wazi ibyaha byacu yakomeje kuturinda ngo tutazarimbuka. Uwo bishe bakamubamba we wasi Yakobe
Yakomeze, Yakomeze, Uturinda, Otutazari.